Ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Munini mu mudugudu wa Gitwa. Aho avuga inkuru y'umugabo witwa Simeo. Bivuga ko ngo yahisemo gutema umugore bari basanzwe basambana ndetse n'abahuriye baje gutabara. Akaba atemesha umuhoro ufite ubugi yari yaje yitwaje. Ubwo BTN TV yaganiraga n'abaturage bo mu mudugudu wa Gitwa y'amahano yabereyemo. Batubwiye ko ngo Simeo yari asanzwe acuditse n'iyo mugore ku buryo bukomeye. Uwo mugabo twakoranye imyaka igeze muri 5. Noneho ngewe ahantu mbihamiriza amatelefoni yabo wasanga handitseho Sheri uraburaye wiriwute ese cyo mico wayumvisha ute nabuze bitoti nabuze uburyama ariko umugabo yoherereza umugore we akajya naha amwari cyamubwira ngo wowe ntuzaje kibazo abana bawe ntibazaburara impari ubigagayo yuko barabana ubundi biravugwa ko uyu mugabo bari bamaranye igihe ikigaragara cyo nuko ejo mu ijoro ryejo aribwo yavugije induru Bakomeza bavuga ko intandaro kugira ngo yusimewe bari basanzwe bacuditse ku buryo bukomeye ari uko ngo yari yaramufatiriye ibyo basobanura ko ngo ari ukumuroga kugira ngo atazaza atera akabariro ku mugore bashakanye ngahubwo uyu mugore bari we wenyine Simeo abasha guteraho akabariro basobanura ko ibi ngibi bikorwa mu buryo bw'uburozi ngigihe cyose wowe utarici wagufatiriye ngo bitashoboka ko ngo wongera gutera akabariro ahandi hariho hose mu gihe wowe utarici wagufatiriye aba ndu umuyobozi w'umudugudu bagitwa ibiganiro bajyanye ntago mbize ariko baje kudahuza uwo mugabo Simeo ahita kubita umupanga mu bitugu yamurageje Josiane ariwe mbere ariwe nyobora ariko umuntu wahageze bwa mbere yari Zakayo kuko Zakayo atuye hepfo hano gatoya yazamutse yirukanka rusha intambwe protogene ahagera mbere ahageze mbere asanga ari kugundagurana n'uwo mugore arangije ndagije imana Zakayo yagiye kumufata ahita bangura umupanga awo mukubita mu mutwe arangije yongeramo n'undi wa kabiri maze kongeramo undi wa kabiri yamukubise imipanga 8 mu mutwe arangije umugabo Zakayo afata umupanga agira ngo umwambure uhita umukata intoki kuko umupanga wari urutyaye cyane umaze kumukata intoki ntuze protogene nawe barahageza maze kuhagera ahita mutema itako maze kumutema itako amutema n'akaboko nawe ubwabo uwabaraguye hahita hahurura abandi harimo uwo bita nkundi neza pyingiyi n'abandi ntabashije kumenya baraza ubwo umugabo baramufata bamaze kumufata twitabaza inzego z'umutekano polisi n'imbangukira gutabara baraza bafata bari bamaze gutemwa babajyana kwa muganga n'uwo mugabo nawe bamubanza kumunyuza kwa muganga kuko yari yakomeretse ariko bitari cyane bamunyuza kwa muganga barangije bamaze kumugeza kwa muganga baramupfuka we bamushyikiriza inzego z'umutekano ariko abandi bo ubu baracyari mu bitaro igitwe umugore usambana cyane iyo areba umugabo amuha umutungo mwinshi wo mu rugo rwe ngo hari ukuntu ngo amufatira yagera mu rugo rwe agahinduka nk'umugore yagishaka kugira icyo akora bikanga noneho yagaruka kwa wa wundi wamufatiye bikemera ariko ngo iyo umugabo umugore yagufatiye kugira ngo uzakire urarane n'umugore wawe ngo nuko umwece akavaho niho abyemera naho kuva atapfuye ngo arakomeza gutyo ahora gutya niwe bararana gutya aba baturage babwiye BTN TV ko ngo bigaragara mbere yo gutema uyu mugore ngo yabanje gusuzuma ibyo bo bise kumusogongera maze ngasanze kuri we bishoboka we ngahitamo kumutema noneho kuba yaramutemye byaranadutangaje ese kumva niba umuntu yari inshuti y'umuntu akamuhamagara kandi bari basanzwe bakora imibonano mpuzabitsina akamutema urumva kandi n'ikimenyetso kibigaragaza nuko yaje akazana umuhoro akabanza akamusogongera akamujyaho akamutema nyuma icyaha gihamye uriya mugabo yahanwa n'amategeko abaturage bemeza ko kandi nguretse kumufatira ngo uyu mugore yari yarayogoje Simeo mu maze y'imitungo aba baturage babwiye BTN TV ko ngengeso zo gusambana ndetse no guca inyuma uwo mwashakanye ari mbi ibi babigereranya no gukomanga ku rupfu aho bahera basaba bashakanye bose kugendera kuri izi ngeso bavuga ko ngibyabereye muri uyu mudugudu aba ari igisebo gikomeye ndetse bashinguye no kuba batabaye baratemwe nabo bikabaviramo ubumuga kandi ngo bari basanzwe bikorera ahuraga bigakunda ibiki bikunda bahuraga nyine bajyaga kuryamana bigakunda yageriwe ngo bikanga ni ukuvuga ngo rero wenda we yaje ari umujinya niko kumutema atangamutemye avuze induru twumvishe induru mu ijoro abari batabaye nabo
arabatema bigaragara iki inama nagira abadamu bagenzi banje cyangwa abagabo ubatse ngo ni ukwirinda guca inyuma abo bashakanye kuko birababaje kuba waba wubatse n'undi yubatse mukajya mu bigunda gutya mukaryama hakavamo no gukomeretsa n'abatari bafite mu ruhare bakabigenderamo ni ikibazo gikomeye kandi twababaye nk'ababyeyi natwe yadusebeje yarafite urugo n'umugabo we twari tumuzi n'uriya mugabo yarafite urugo n'umudamu we tumuzi twababaye muri mato batuye harahepfo urabona ko hano hantu bari bari nibo bashoboye kubyumva batabataje somo biduhaye no kurebera kuri uyu ngo ibyo akoze nabandi bose bakamureberaho ibazo ntibakaci inyuma yabo bashakaye bajye banyurwa nababo ngo yazaga yashakaga ngo kumuhamana yageriwe yashaka kutera urubari rubikanga hari bimenyetse mu babonye se byerekana wenda ko hano babanje kubikora Noza zira pridase zagiraga ze. Mu gushaka kumenya byinshi kuri inkuru BTN TV yagejeje kuvuga n'umuyobozi wa karere ka Ruhango habarira amaferensi ku murongo wa telefone atubwira byinshi kuri iyi nkuru. Nibyo koko na hari amakimbirane yabaye mu rugomo rusanzwe rwabaye iyo twitegereje tubona ko rushobora kuba rushingiye ku busambanyi aho umugabo yagiye mu rugo rurimo umudamu agiye gusambana nyuma hari bigira ibyo batumvikana biba mu rugomo rwatumye n'abatabaye bakomerekeramo ariko kugeza ubu ngubu uwo wakoze urugomo ari uwo mugabo ari mu maboko y'ubugenzacyaha ubwo ngubwo wenda bizavamo nabyo twazabibamenyesha nyuma fatira ntago ari ibintu bisanzwe byumvikana cyane gusa nk'uko byagaragaye muri iyi nkuru abagana na BTN TV bashimangiye cyane ko umugore ashobora gufatira umugabo maze akaba ari we wenyine ashobora guteraho akabariro uyisime bivuga ko yari yarafatiriwe bivuga ko ngo yatemye umugore wari waramufatiriye ndetse ngo n'abagabo babiri babashije kuhagera mbere baje gutabara ngarabatemagura ku buryo bukomeye BTN TV mu ishyamba rya bereyemo amahano mu mudugudu wagitwa nje ndi mahono Samsoni mu karere ka Ruhango uyu mubiri wabonetse mu mudugudu wa Nyagasozi mu kagari ka Kamatamu mu murenge wa Jabana aho wabonwe n'abari barimo gucukura umuyoboro w'amazi urimo gukorwa muri uyu murenge nkuko bicimangirwa n'uhagarariye ibi bikorwa by'ikorwa ry'uyu muyoboro avuga ko uyu mubiri wabonetse basanze wambaye impuzankano ya gisirikare itwa engineer Pafredito wa Mungu hano tukaba turi mu gikorwa cyo kugeza amazi mu baturage muri uyu murenge wa Jabana nkaba mpagarariye kampani bitwa Odi Kampani irimo ufatanye n'indi kampani yitwa NPD NPD nayo irimo ufatanye hagati y'abashinwa ndetse n'abasake abafatanyabikorwa bose. Iki gikorwa rero nk'uko mubibona iki kibazo cy'uyu murambo twabashije kubona twabonye aha ngaha kubera ko nk'uko mubibona twe dufite abakozi barimo gucukura aha ngaha imiyoboro twahageze rero tubona ibimenyetso tukimara kubona ibimenyetso rero nasabye abo dukorana ko baba bahagaze kugira ngo tubashe tukuvugana n'izindi nzego zibishinzwe kugira ngo dufatanyirize hamwe turebe icyakorwa muri urwo rwego rero twabahamagaye inzego z'ibanze kuko nyine nabona abafatanyabikorwa muri ibi bikorwa tuba dushaka kugeza ku baturage nk'abantu twiyambaza umunsi ku wundi mu gihe habaye igikorwa kidasanzwe icyo twabonye imyenda tugerageje kureba ku ruhande tubona ko ari umubiri nta kindi twarengejeho uretse guhamagara inzego zibishinzwe kugira ngo dufatanyirize hamwe bice mu nzira zemewe kugira ngo turebe icyakorwa nyine ni imyenda isa nk'imyenda ya gisirikare bamwe mu baturage bavuze ko uyu mubiri babanje gukeka ko ari uwaba yarazize jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ngo dore ko muri aka gace hakiri imiryango itarabona babo bazize jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ngo be babasha kubashyingura mu cyubahiro nk'uko bishimangirwa na Nkurayija Jean Baptiste aha habonetse umubiri ni mu mudugudu nkomokamo n'uwundi na mbere nari ntuyemo ariko nk'uko mubimbajije abantu bazize jenoside muri uyu murenge cyangwa ari umurenge wa Jabana hano ntabwo bose babonetse hari imibiri itarabonetse na n'uyu munsi igishakishwa ariko yaburiye irengero itari na mikeya ariko ikigaragara ku mubiri wabonetse hano niyo mpamvu natwe tuba twahageze ngo turebe niba se yaba ari umwe mu bacu baba barazize jenoside ariko ikigaragara ntabwo ari we
ntabwo ariwe kuko umubiri uhagaragaye uyambaye imyenda igaragara ko ari nk'iya gisirikare kandi abacu ntabwo babaga bambaye ibya gisirikare akaba ariyo mpamvu rero tubona atari mu wo twabuze waba yahabonetse Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kamatamu wageze aho bari babonye uyu mubiri yirinze kugira icyo atangariza itangazamakuru aho yavuze ko ntacyo ashaka kuvuga ku bijyanye n'aya makuru ngo dore ko ibyo amaze kubwira itangazamakuru ari byinshi aya makuru yaje gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jabana rwa Mucyo Ruhide Gonzague ku murongo wa telefone uwo mubiri wabonetse aha tukirwaga umuyoboro w'amazi gahunda yo gukwirakwiza amazi mu baturage baboneka murabizi kugeza ubu mu myaka 2027 ishize ntago imibiri iracyaboneka ubwo rero uwo mubiri wagaragaye icyo dukurikirana tubaza inzego bikuriye abacitse ku icumu niba hari abantu bazi bazize jenoside bari aho ngaho iyo dusanze iyo batabyemeje icyo gihe dushakisha ubundi buryo yakinguka bisanzwe kubikora iyo hatabonetse umuryango ushobora kuba amuzi naho ibijyanye no kuba uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari yanze kugira icyo atangaza umunyamabanga nshingwabikorwa avuga ko nta muyobozi bigeze babuza gutanga amakuru ngo dore ko gutanga amakuru biri no mu nshingano zabo njyewe byose nta bwiriza twigeze duhabwa yo kudasubiza umunyamakuru mu gihe yaba akubajije ni ukumugira inama kuko ubundi gutangaza amakuru y'ikibazo kiri kuba ahantu ayobora rwose numva nta cyaha kirimo mu gihe yaba uko biri no mu nshingano ubwo twakubukaga aha hari hamaze kuboneka igice kimwe cy'uyu mubiri mu gihe ibikorwa byo gukomeza gushakisha ibindi bice byari bigikomeje nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge nawe abishimangira harakomeza gushakishwa mbega ibice byose turabishakisha ikindi dushakishe n'amakuru ikindi cyazakurikiraho twazababwira BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi